bavurirwa ubuntu. Leta izabahe byo kurya, ibahe aho kuryama, ibahe imiti, ibahe umwanya wo kubitaho, badusobanurire neza contribution y'abo bantu bazaba baragiye kwandurira hanze ni iyihe. Ga bishimire rwose imbaraga zose bashyiramo nk'abanyarwanda, turazibona kandi turabashimira. Ariko nageze ikibazo ku kijyanye na kiriya kigega cyo kuzahura ubukungu, nge nagishimye bagishyizemo miliyari ijana, nibyo kandi nibyiza. Ariko nibajije ngo none se iki kigega kugira ngo ikigo kikibonemo amafaranga, ese ni inguzanyo, ni impano se murabaha ku buryo bazamura ubukungu bwabo kugira ngo budahungabana? None se hari inyungu iki kigega kugira ngo babone maya amafaranga zizajya zitangwa kugira ngo nabandi bari buyakenere bari buyabone? Kongera ngo ifite component imwe ikaba recovery fund, ari amafaranga ari cya kigega nyine gifasha business zahungabanye, hakabamo noneho n'izindi programu zireba urwego rw'inganda, ibyo dushobora gukora va mu nganda zacu nayo ika. Murakoze Madam Speaker, nanje kambanze nshimire nyakwa Premier Minister ndetse na Guverinoma y'u Rwanda ku ngamba bafashe zitandukanye zo kuturinda kino cyorezo. Turabashimiye cyane. Nanyungira ngo ngaruke ku bibazo bimwe na bimwe kubera ko iyi COVID tugiye gukomeza kubana nayo, kandi tukeneye n'ubundi gukomeza kugira izindi ngamba zizadufasha kugira ngo tube kongera kwandura cyangwa se tugabanye ubwandu. Ndabanziza ku kibazo cy'amazi mu mujyi wa Kigali, cyane turi muri iki gihe cy'izuba ryinshi, ko bigaragara ko amazi aba ari make ndetse habaho n'isaranganywa ry'amazi mu mujyi wa Kigali. Ahenshi tuyabona rimwe mu cyumweru, ariko hari naho bigira bakayabona rimwe mu cyumweru bibiri, ndetse abandi bakayavoma kuri za robine ku buryo n'ibiciro biba bihenze cyane, kandi naho ugasanga hari umurongo munini cyane w'abantu, usanga amajerekani menshi cyane ku buryo mbona ahabwo ubucucike bw'abantu, ubwinshi bw'abo bantu nabwo hari ikindi kibazo gihari, kandi bose barazinduka bashaka amazi, ntawababuza gushaka amazi, ariko hari ikibazo cy'uko nabo bashobora kuhandurira. Ariko n'ibyo biciro by'amazi nabyo ni ikibazo, kuko niba dushaka ko abantu bagira isuku yo gukaraba n'iyo sabune, ayo mazi ntabwo ari kuboneka kugira ngo bakarabe. Ariko rese no mu mujyi ariko hari n'ahandi henshi nko mu Mutara n'ahandi hose amazi ari ikibazo, abantu baguma kuyagura nagira ngo icyo ndebe ukuntu mwadufasha ikibazo cy'amazi, igiciro ndetse no kuboneka kwayo abe yaboneka kugira ngo tugire isuku. Nagaruka ku kibazo cy'amashuri, tuteganya ko azafungura mu kwezi kwa cyenda. Ndabona ndebye ukuntu bimeze ubu hakiri risiki ikomeye cyane, nanjye numve niba kweri mugikomeje yuko amashuri azafunga mu kwa cyenda. Kuri njye mbona hakiri impungenge nyinshi cyane ko abana bacu bazandurira mu mashuri ndetse n'abarimu ko bazandura. Nagira ndebe niba cyo ari izindi ngamba mu biteganyaho. Nagaruka no ku kibazo cya siporo, siporo zimwe zatangiye kugenda zifungurirwa, ariko hari izindi zitaramenya gahunda zazo, ari ukoga, ari za gym n'ibindi, byo yaba biteganyije gute, ndetse na football, muzi ko abenshi cyane dukunda football. Ku kijyanye n'ingendo mpuzamahanga, ejo tumvise Minisitiri w'Ubuzima avuga yuko bazajya bapima umuntu ushaka kujya hanze, ariko azajya atanga amafaranga hafi angana n'ibihumbi ijana by'amanyarwanda, amadolari ijana, nkumva nk'aho byaba kibaye igihano kugira ngo umuntu agende hanze. Ese icyo iyo amafaranga ntabwo yavaho? Ese ko tujya dushaka inkingo mpuzamahanga ziriya za fievre jaune ku make cyane cyangwa hafi ameze nk'aho ari ubuntu, kandi noneho kumva kuri iyo covid ni nk'aho tudashaka ko abantu bagenda, kandi tuzi ko abantu nibagenda bizarangira amafaranga mu gihugu. Ikindi narangirizaho kijyanye na zitumvise ko abantu bamwe batangiye kwandurira muri za prizo cyangwa se muri za kasho, ibi bintu nabyo biteye impungenge. Sinzi ingamba zaba zihari ku buryo ibibazo byo kwandurira muri za kasho za polisi cyangwa no mu maprizo ko nabyo byacika burundu, ndetse n'ibi bihano bitangwa nabyo abantu bamwe binubira, nabyo kintu mwabitekerezaho kugira ngo bibe biri regulated neza cyangwa se bibe bifite amategeko biteganyije kugira abantu be gukomeza kwibaza aho tise n'iri tegeko riteganya kugira ngo umuntu ahanwe yarenze ku mabwiriza ya COVID cyangwa se y'amasaha yo gutahiraho. Ndabashimiye Madam Speaker. Murakoze. Ijambo ni rya Depite Bizimana Minani. Murakoze nyakubahwa Speaker. Kumva ijambo, ndashimira cyane Minisitiri w'Intebe ingamba tugejejeho, ndashimira kandi na Guverinoma y'u Rwanda muri rusange ingamba yafashe. Nafite ibibazo bibiri. Ikibazo cya mbere gishingiye ku bushakashatsi,
bugambiriye kuvumbura umuti w'icyorezo mu ngamba minisitiri ntoya yatubwiye ntoya tugaragarije nibura ingamba bafite mu buryo abashakashatsi b'u Rwanda bashobora kuvumbura uyu muti cyangwa urukingo kugira ngo icyorezo tugikumire. Yatubwiye ko mu by'ukuri urebye usanga tuzamara n'igihe kirekire. Byakabaye byiza rero u Rwanda rwo rugiye mu ruhando ko kuvumbura urukingo n'umuti by'icyorezo. Yakubaye sifite impamvu mbivuga, ndashimira ku mpamvu eshatu. Nateye imboni mu ngengo y'imari turangije 1920 buri amafaranga y'ubushakashatsi yari menshi. Nongeye kureba kandi mu ngengo y'imari 2021 nsanga naho hari amafaranga y'ubushakashatsi. Numva rero mu by'ukuri yaba ari impamvu yatuma bakangura abashakashatsi b'u Rwanda kugira ngo bavumbure umuti n'urukingo. Indi mpamvu ya kabiri birege usanga dufite abashakashatsi bahagije kandi b'inzobere babakanguriye mu by'ukuri n'abajya mu ruhando mpuzamahanga. Impamvu ya gatatu, u Rwanda turi mu karere gafite ibimera byinshi, imiti myinshi ituruka ku bihingwa, dufite amashyamba kimeza. Numva bashishikarije abashakashatsi mu by'ukuri byatanga umusaruro. Ikibazo cya kabiri gishingiye ku bihugu duturanye. Birege usanga nk'uko yabibuze icyorezo kitangira ibihugu byose byahagurukiye rimwe, ariko hari ibyagiye bigura intege, hari ibyafashe icyorezo nk'ahari indwara isanzwe. N'ibirege mu karere dutuyemo rero usanga n'ibyo bihugu birimo. Mu gitondo numva amakuru aho babuze ko hari igihugu babuze kimwe cyo muri aka karere, umukuru w'igihugu ari gushaka gukoresha inama y'abanyagihugu bose kugira ngo bakangurira abaturage kuko abaturage bafashe icyorezo nk'ahari indwara isanzwe. Kuko ariko twebwe rero abanyarwanda babyumvise nk'iya kare, intero n'imwe icyorezo bacyumva vuba. None nkanabazaga rero minisitiri w'intebe, nimba ibyo bihugu duturanye birimo byafashe icyorezo nk'ahari indwara isanzwe bikagenda bigura intege, nimba bitazakuma mu nkokora umugambi twihaye. Murakoze nyakubahwa Speaker. Murakoze ijambo ni rya Depite Izabiriza. Nakoze nyakubahwa Speaker ku ijambo. Nanjye nk'abambanjirije nagira ngo mbaze nshimire nyakubahwa minisitiri w'intebe uburyo yatugejejeho uko igihugu cyacu gihagaze muri iki gihe cyo kwirinda iki cyorezo cya COVID. Ndashimira kandi byimazeyo inzego z'ubuyobozi zitandukanye bazivuza abandi, minisante, minaroke, polisi n'inzego z'ibanze ndetse n'abaganga, aho bose bataryamo kugira ngo turusheho kwita mu kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Nifuzaga gutanga ngendeye ku ngamba zatanzwe na minisitiri w'intebe ku byerekeye mu kuzahura ubukungu bw'igihugu cyacu. Ahangaha nashimira cyane iriya economic recovery plan na recovery funds bateganyije, ariko dushingiye nako turebye raporo ya auditor general yatanze mu kwezi kwa kane muri iyi nteko, hari inzego zimwe cyane cyane zifite mu nshingano zazo ku imari, twatanga nk'ingero ziriya za sako ndetse biriya bigo by'imari, hari sako, hari BDF n'izindi. Muri iyo raporo yatanze yagiye agaragaza imicungire mibi muri izi nzego nk'uko byagaragajwe mu minsi yashize. Muri iki kuri iyi recovery fund babuze kriteri zimwe amabanki azagenderaho kugira ngo ashobore kubona ariya amafaranga. Aha rero nifuzaga yuko rwose ubuyobozi ndavuga yenda muri primature bazareba imyitwarire ya bino bigo za sako zitacunga neza amafaranga, bazigira inama bakurikije imyanzuro auditor general yatanze, barebe BDF uburyo icunga imicungire yayo itari myiza, bayigira inama hashingiwe kuri zira nama auditor general yatanze mbere yuko babaha ziriya biliyoni batugaragarije hariya. Aha iyo niyo nama rwose ngiragira ngo ntange nkurikije ku inteko ejo bundi yagaragarijwe nyine raporo n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ku bigo bicunga imari ya leta kandi bigenewe no gutanga ariya amafaranga. Iyo nama niyo nashakaga gutanga ku byerekeranye kuri iriya recovery fund izatangwa bamaze kuvuga mu kanya. Ikindi ni icyerekeranye n'ubukangurambaga bugomba gukorwa mu Banyarwanda bijyanye no kongera nyine ubukungu.
biragaragara yuko nibura ubukungu bwacu buzazamukaho kabiri ku ijana, ariko tubijyanirane nanone n'uburyo abanyarwanda turimo kwiyongera. Ahangaha niho hakorwa ubukangurambaga mu kuzahura ubukungu, tubijyane no gukangurira abaturage cyangwa se imiryango nyarwanda kubyara, kujyanisha ubwo bukungu no kubyara abo dushoboye kurira, kugira ngo tutazajya. Nibyo rwose tugomba gukora ubukangurambaga kuzamura ubukungu, ariko nitudakora n'ubukangurambaga kugira ngo no kubyara bakeya dushoboye kurera bajyanyiranye n'ubwo bukungu, nabyo tuzabishyiremo nabyo imbaraga. Kuko iyo tureba ikibazo cy'abana bari mu mihanda, uburyo barimo kugenda bavuna leta muri ino minsi, twareba imiryango ikiri mu cyiciro cya mbere, ibyo byose ni ibintu dukwiriye kujyanirana muri urwo rwego rwo kuzahura ubukungu, ariko tunakangura n'abanyarwanda muri iyo myitwarire ya. Murakoze cyane nyakubahwa speaker. Murakoze. Ijambo ni rya Depite Mukamana Elizabeth. Murakoze nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite. Nanjye ndashimira cyane nyakubahwa minisitiri w'intebe ku ngamba yatugaragarije ndetse n'imiterere ya COVID-19 mu gihugu cyacu. Ariko nkagaruka cyane ku bijyanye n'ubutabera, cyane ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Mboneraho no gushima ko abanyarwanda bagiye bafashwa batishoboye, nabyo bakabona ubwo burenganzira bakabaho mu gihe cya COVID-19, ndetse binagaragara ko hari abagiye bafungurwa, nabyo turabishima. Hakaba hari na gahunda yo gupima abari kuri za station de police mbere yuko bagera muri za gereza, kugira ngo barebe ko kira cyorezo batagifite, nabyo nibyo gushimirwa mu ngamba zigenda zifatwa. Hari indi gahunda yatangijwe kandi tunashima, iyo kuburanisha abagororwa hakoreshejwe ikoranabuhanga. Ariko iyo urebye usanga kubera ikibazo cya internet kitagera hose, usanga harimo imbogamizi mu gihugu, cyane cyane hariya internet itagera ku buryo buhagije. Aho naho twagira ngo batugaragarize ingamba zaba zihari kugira ngo iki cyorezo cya COVID-19 kidakomeza gukwirakwizwa. Kuko iyo bigaragaye ko iyo baburanishijwe hakoreshejwe ikoranabuhanga, uburyo bwa video cyangwa ikindi, ubona ko kwa kundi kubajyana ku nkiko no kugenda basanga abo baburana nabo, usanga bigabanuka, bigatuma no gukwirakwiza iki cyorezo bigenda bigabanuka. Aha rero twanagira ngo mbaze ingamba zaba zihari kugira ngo iri koranabuhanga rishobore gukoreshwa mu nkiko hose, cyane cyane ko nyakubahwa minisitiri w'intebe yanatugaragarije ko iki cyorezo uko bigaragara gishobora kuzatinda. Ikindi nanone ndashima kuri kiriya kigega, ariko hari nanone ikibazo kimaze iminsi kigaragara cy'inganda zimwe zakoze udupfukamunwa. Nashima ko ari iterambere igihugu cyacu kigezemo, kuko naho bigaragara ko hari ibikoresho abanyarwanda bikoreye, ariko izo nganda ugasanga nanone zifite ibibazo, zivuga ziti twakoze ubupfukamunwa bwinshi ariko ubutubona ugereranyije, kuko abanyarwanda usanga abenshi badukora ugasanga bitagenda neza, tutagurwa uko bikwiriye. Nabwo nagira ngo batugaragarize ingamba bafite mu gufasha izo nganda. Murakoze nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite. Murakoze. Ijambo ni rya Depite Mbonimana. Murakoze nyakubahwa speaker. Ibibazo nari mfite bagenzi banjye babibajije ngo nibasubizwa nanjye ndabanshubijwe. Murakoze. Murakoze. Ijambo ni rya Depite Rwaka. Murakoze nyakubahwa speaker ku ijambo. Nanjye ndashimira nyakubahwa minisitiri w'intebe ku bisobanuro duhaye. Ariko ndashaka kugaruka ku ngamba mu by'ukuri nahera kuri iki kibazo cya, ariko ndakivuga ukundi, nsabira bariya bakoze udupfukamunwa kubera yuko bari mu gikorwa cyiza cyo gutabara kandi byarafashije cyane. Ariko nagira ngo mbaze nyakubahwa minisitiri w'intebe niba
ziri ya kampani zizakoze turi ya dupfukamunwa nazo zitafatirwa ingamba kuri kiriya kigega biri mukareba uburyo mwabafasha kugira ngo kuko bararira yuko babihombiyemo bafite stock yo bazigaragaza usanga koko ari byinshi cyane bahombye icya kabiri nshaka kuvuga nuko muri kiriya kigega nko ku mwarimu sako naho hari abarimu bavuga yuko bafashijwe bemerewe ko bashobora kujya mu mwarimu sako bakaba bafata inguzanyo kuri kiriya muri kiriya kigega bashyizeyo cyabagoka ariko bakarira yuko interest rate cyangwa taux d'intérêt iri hejuru cyane ntabwo basanga batabishobora bavuga yuko ngo iri kuri 14 kandi bakumva yari kwiye kugabanuka sinzi icyo mwabafasha ikindi nyakubaha speaker nshaka kubaza ni ikintu kigaragara ko bashobora kuba bafite ingamba nkuko n'ingamba zindi bagiye bazifata neza cyane ariko ugasanga haracyari impungenge mu babyeyi kubirebana n'amashuri y'abana abana ba iyo babajije bakubwira ukuntu bakumbuye bagenzi babo ati ningera ku ishuri nzafata inshuti yanjye kanaka muhobere cyane ukumva koko barakumburanye kandi biri mu bimwe bibujijwe mu mabwiriza ukibaza ukuntu bazajera abo bana biriya byumba byose birimo kubakwa nibyo ariko urebye ubucucike bwari mu mashuri abana bageraga muri 80 mu ishuri rimwe ibyari byose niba babake noneho bazaba nka 50 mu ishuri rimwe ukibaza ukuntu bazabajera ukumva nabyo ni ibintu bikomeye mu mashuri abanza dufite abana barenga 2,000,000 mu mashuri yisumbuye barenga 800 nyakubaha speaker badufashe nyakubaha ministre w'intebe atubwire koko ingamba zihari zakwizeza ababyeyi bagashiriza impungenge turabizi ko igihugu cyacu cyakoze byiza urebye none munsi imibare batangaga uburyo iki cyorezo kirimo kwiyongera noneho cyane cyane muri ibi bihugu bya Afurika bavuzemo ibihugu bigera ku 8 kiyongereye cyane vuba twagize imana ko mu Rwanda bataruvuzemo nari nteza amatwi ngo numve ko natwe batuvuga ariko ntabwo batuvuze ugasanga ni byiza ariko nkumva biteye impungenge turimo gufungura kandi n'ahandi byazamutse kubera bagiye bafungura ibintu byinshi kubera kurwana n'ubukungu ngo ntibuhungabane cyane hibaza rero bariya abana nagira ngo batumare impungenge nk'ababyeyi twumve noneho turuhutse mu mutima murakoze cyane nyakubaha speaker nakoze ijambo ni rya depute Muhongayire murakoze cyane nyakubaha speaker ku ijambo ndagira ngo ushimire nyakubaha ministre ku ngamba batugejejeho muri presentation y'uburyo ko ku iki cyorezo cya COVID-19 bashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo tukirwanye nk'igihugu kandi ushimire guverinoma ibyo yagiye ikora byose bitandukanye mu nzego zitandukanye ndetse n'abagize uruhare rukomeye nk'abaganga n'abandi mu nzego bagiye bavuga bishimire rwose imbaraga zose bashyiramo nk'abanyarwanda turazibona kandi turabashimira ariko nageze ikibazo ku kijyanye na kiriya kigega cyo kuzahura ubukungu nge nagishimye bagishyizemo 100,000,000 nibyo kandi nibyiza ariko nibajije ngo none se iki kigega kugira ngo ikigo kikibonemo amafaranga ese ni inguzanyo ni impano se murabaha ku buryo bazamura ubukungu bwabo kugira ngo budahungabana none se hari inyungu iki kigega kugira ngo babone maya amafaranga zizajya zitangwa kugira ngo n'abandi bari buyakenere bari buyabone nkongera nkibaza none se ko mutubwira ko ari ibigo by'imari biciriritse n'ibinini n'amahoteli bariya batoya bakora imirimo itanditse bo aya mafaranga azabasha kubageraho cyangwa hari ubundi buryo bo mubateganyiriza kugira ngo bazamure imibereho yabo ikindi kuri iki kigega baravuga ko kizamara imyaka 4 nkibaza bashingiye kuki kugira ngo bavuge ko imyaka 4 gusa ari bwo iki kigega kizaba kirangije imirimo yacyo muratubwira ko COVID ari ikibazo gikomeye tutazi n'igihe kizarangirira hanyuma hakajyaho ikigega nk'iki cyiza cyo gufasha abaturage cyo gufasha abanyarwanda barangiza bakatubwira ko gifite imyaka 4 nibajije ubushakashatsi bwakozwe aho byaturutse kugira ngo bafate imyaka 4 n'ibitano cyangwa 10
kugira ngo mbyumve neza nkanibaza nibizajya bigenda bishingirwaho kugira ngo umuntu abone amafaranga muri iki kigega ikindi nabashimiye cyane nyakubahwa speaker ku kuri iyi reserve y'igihugu yo kuba ibigega bitunga birimo imyaka yo gutunga abaturage ibi ni byiza cyane byaradutabaye mu bihe byashize bituma abaturage nta batazahara kandi bagatabarwa byaradutabaye aho ravuga yuko bagiye kubyongera ariko numvise muri uko kubyongera bazashyiramo imyaka mike ibyo kurya bike ndibaza umunsi izabitabaye na covid kaba n'ikindi gahunda imezite yo muri ibi bigega no kwita kuri iyi myaka irimo kugira ngo bikomeze kuko bifasha abanyarwanda abashimira rero ku ngamba zose zihari kugira ngo imibereho y'abaturage ikomeze izamura murakoze cyane nyakubahwa speaker murakoze ijambo ni rya député Mukabarisa Germain murakoze nyakubahwa speaker kumi ijambo nanjye ndashimira cyane ingamba twagaragarijwe ndetse nashima uburyo igihugu cyacu gikomeje kwitwara neza nyakubahwa speaker ubushakashatsi bwagaragajwe na UN Women bugaragaza ko muri ibi bihe bya COVID-19 ihohoterwa rikorerwa abana ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane irikorerwa abagore rirushaho kwiyongera mu buryo budasanzwe ndetse bakaba barabyise the shadow pandemic nyakubahwa speaker WHO mu nyandiko yayo muri mata uyu mwaka igaragaza ingamba zo guhangana na COVID-19 yagaragaje ko mu bihugu byinshi byagiye bishyiraho restrictions kuri movement z'abantu hagiye hagaragaramo amakesi menshi y'iryo hohoterwa nyakubahwa speaker nabazaga ingamba igihugu cyacu gifite mu guhangana n'iryo hohoterwa riva muri ibi bihe bya COVID-19 murakoze Murakoze ijambo ikukeni rya député Mukabunane Murakoze nyakubahwa speaker nanye ndakomereza ku by'amashuri ubundi abantu bakora planning bavuga ko bategura indi alternative yo kimwe cyanze ubu rero birashoboka ko dushobora gutegereza mu kwa cyenda tugasanga ntabwo amashuri akwiriye gutangira kubera impamvu abandi bagiye bavuga harateganywa iki kindi indi alternative yaba itegurwa ndetse igihe kirekire ni iyihe ikindi cya kabiri ndabaza kuri kuvurofe ihari kuriya amasaha abantu batagomba kurenza saa tatu batari bataha kandi turashishikariza abanyarwanda gukora kongera ubukungu cyane cyane abakora ubucuruzi n'ibindi kugira ngo nibura ubukungu bwe gukomeza kuzahara none turagera saa tatu tugashishikariza abantu ko bagomba gutaha si ubushakashatsi bwagaragaje ko covid yandura cyane cyane nyuma ya saa tatu kugira ngo twese dushyiremo imbaraga umuntu saa tatu n'abanyarwanda babyinubira bareke gukomeza kwinuba aho ndagira ngo twumve neza impamvu ya saa tatu ikindi n'ibiriya bihano bitangwa bigeze kubivugaho hari ibihano byo kuba utambaye neza agapfukamunwa hari uko warengeje ya saa tatu navugaga hari n'ibindi bidafite aho bishingiye mu by'ukuri nagira ngo mbaze bishingiye he biriya bihano kusanga buri muntu wese atanga igihano uko abyumva uko yaramutse hari igihe aramuka ari buca abantu 2025 ku gapfukamunwa ubwo munsi bagacibwa 2025 ejo agaca 5,000 ugasanga nta hantu bishingiye biriya bihano abantu bahabwa ikindi rero nashaka kubaza ni ibyerekeranye na business zimwe na zimwe zidakora zigifunze nk'utubari n'ibindi ariko mu makaritsiye ugasanga urahura n'umukarani babandi baterura imyaka wasinze ukibaza se buravuye muri hoteli buriya mu by'ukuri utubari turafunze cyangwa se dufungurwe bigaragare tumenye ko utubari dukora abantu bacuruze bari safe batishaje ndabashimye murakoze ijambo rya député Mukayijore murakoze nyakubahwa speaker kumpa ijambo ndashimira nyakubahwa ministre w'intebe kuri presentation yatugejejeho ijyanye n'ibyakozwe ndetse n'ibiteganya gukorwa mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 nyakubahwa speaker nanjye ndashimira cyane guverinoma ndetse n'inzego zinyuranye ingamba ndetse n'imirimo myiza yagiye ikorwa kandi n'ubu igikorwa kugira ngo abanyarwanda tugire ubuzima bwiza buzira COVID-19
Nyakubahwa Speaker, ndashaka kugaruka ku kibazo cy'abarimu bigisha mu mashuri ya prive. Leta yari yasabye ko bari abarimu abakoresha babo babafatira amafaranga mu mwarimu sako. Ariko icyagaragaye kwa speaker hari cyo mugenzi wacu yavuze cyuko babaha kuri to ireleve, hari n'ikindi cyuko abakoresha babo batemera kubafatira amafaranga nk'inguzanyo kugira ngo bazabashe kwishyura. Nagira ngo mbazanye kwa ministre w'intebe, harakorwa iki kugira ngo bari abanyarwanda bakorerwe ubuvugizi kugira ngo nabahabwa inguzanyo babashe kubaho neza? Ikindi cyakabiri nyakwa speaker, nyakwa ministre w'intebe yatubwiye biriya byumba 2022 n'imisago irimo kubakwa, ariko nk'uko tubizi kandi turabiragaragara ko covid zatinda, hashobora no kuzaba ko abantu bazanabana nayo. Nibajije niyo mu kwakubaka ibyumba, ese ko nk'ubu hano mu nteko twicaye dutandukanye, abana bacu bo bizagenda gute? Social distancing izazamo imeze gute muri bya byumba mu banyeshuri kugira ngo babashe kwiga neza? Ndagira ngo ndabashimire. Murakoze. Murakoze. Ijambo rya Depite Mutesi. Murakoze nyakubahwa Speaker. Ndagira ngo nanjye ntangire nshimira nyakubahwa Minisitiri w'Intebe ku ngamba bafashe, ariko by'umwihariko kuri gahunda ijyanye no kwirinda iki cyorezo cya COVID uko yatangiye n'abayigizemo uruhare bose. Ndabashimira cyane uburyo mwitwaye. Mu by'ukuri ntago umuntu yabona ukuntu abashimira n'ubwitange mwakoresheje, byari uburyo bukomeye cyane kandi byose turabibashimira. Ndashimira kiriya kigega cyashyizweho cyane cyane cy'ingoboka kijyanye na n'imyaka. Ariko nyakubahwa Speaker, nifuje gutanga igitekerezo. Iyo urebye muri iyi minsi ya COVID ukuntu abantu batandukanye cyane cyane abakora imirimo iciriritse bagiye bahagarara, wenda mpereye nko ku bamotari, abatwara amagare n'abandi bafite imirimo iciriritse bagiye bafashwa, nifuje gutanga igitekerezo cyo kurushaho kubegera kugira ngo nibura batangire kuri bike babona, niyo bazigama amafaranga 100 ku munsi, kugira ngo nibura byunganire cya kigega cyateguwe igihe runaka umuntu nibura iriya gahunda yo kwizigamira ejo heza ishyirwamo imbaraga nyinshi cyane, bahereye ku matsinda yishyize hamwe, bahereye ku bakora imirimo iciriritse, bifatirwa ingamba kugira ngo abantu batangire gutekereza mu mutwe wabo nabo yuko bashobora kwizigamira mu gihe kizaza, niyo bazigama gitoya ariko byibuze biteganyije hazaza hunganira leta. Kubera yuko iyo urebye usanga leta ivunika cyane muri ibi bihe bikomeye, ariko mu by'ukuri wajya kureba ugasanga umuntu nawe niba wamuhagaritse nta n'akantu ashobora kwirwanaho kubera yuko ntacyo yigeze yizigamira, kandi ni gito cyane. Niyo afata 100%, niyo afata iki, ariko akabitekereza. Izi ngamba rero nkumva mukwiye kuzongera muzo mufite, byaba byiza. Ikindi nagira ngo nanone hashyirwaho ingamba. Iyo urebye mu bice by'icyaro usanga agapfukamunwa kenshi na kenshi bakambara ari uko bagiye ahantu gusohoka, ariko mu kugenderana mu ngo ugasanga ntago abantu babifata ngo babihuremere cyane. Nkumva naho hakwiye gushyirwamo imbaraga hakitabwaho kugira ngo abantu bose babyumve kandi babiha agaciro. Ikindi nyakubahwa Speaker, iby'amashuri babibajije simbisubiramo, ariko nanjye nashakaga kumenya mu by'ukuri iyo urebye turimo turavuga yuko utubari twahagaritswe muri iki gihe cya COVID, ariko muzarebe neza niba tutaba twarimukiye n'ahandi hirya hino mu supermarket n'ahandi, kuko usanga mu by'ukuri uhura n'abantu banyoye ukaberwaho banywereye. Numva rero hakwiye kurebwa ngo ese birakorerwa hehe kugira ngo abantu bose birinde ubwo buryo bwo guhura, kuko bishobora kongera iki cyorezo. Murakoze nyakubahwa Speaker, ndabashimiye. Murakoze. Ijambo ni rya Depite Murekatete. Murakoze nyakubahwa Presidente w'Inteko kumpa ijambo. Ngira ngo nanjye ndashima cyane rwose ko ubuyobozi bwacu bwitwaye muri iki kibazo cya COVID-19 twahuye nacyo. Ngira ngo hari amashusho tutazibagirwa mu mitwe yacu, ufashe minaroke ugafata minisante ugashyiraho polisi, hari abantu tutazigera twibagirwa.
numva rero ari ukubashimira uburyo bitwaye n'uburyo badufashije kugira ngo icyorezo cye kutwugariza cyane. Ndashima kandi no kuba hafunguwe ingendo zo kujya mu mahanga. Nyakubahwa Presidente, ukurikije n'imyiteguro ihari ku kibuga cy'indege mu bikorera, ndumva nacyo ari ikintu cyo gushimwa, cyane cyane ku bukungu ubona ko bwari bwarahungabanye. Numva rero nacyo twagishimira leta yacu kugira ngo abantu bashobore kongera kugenda bahahe, natwe twohereza ibintu mu mahanga, bwa bukungu bushobore kwiyongera. Numva icyo nacyo ari cyo dukwiye gushima. Icya kabiri ndajya inama muri rwa rwego rwo kugira ngo ingamba zikomeze zikazwe kandi tudahagaritse imirimo. Icya mbere ndajya ku ikoranabuhanga. Nyakubahwa Presidente, ikoranabuhanga ngira mwarabonye ko ryadufashije muri ibi bihe, ariko harimo inzitizi cyane no mu ngendo twakoze nk'abadepite. Murabizi ko twagiye dusanga hari ahantu hakiri ibibazo by'amarezo za connection. Nkumva rero icyo ari ikintu ubuyobozi bwakwitaho bakaganira n'ibi bigo by'itumanaho, ahantu hashoboka hose hashobora kuboneka connection bakaba bahashyira iminara. Biranjyanisha kandi ku kijyanye n'uburezi, ngira ngo mugenzi wanjye yagikomoje avuga ati mu kwa cyenda biranashoboka ko wenda amashuri atatangira bitewe n'ubukana icyorezo kizaba gifite, ariko dufite uburyo na bwa bucucike turimo tuvuga. Dufite igikorwa cya laptop zari zaragiye mu bigo by'amashuri. Nyakubahwa Presidente, ubu ngubu rero harimo ibibazo twagiye tubona. Icya mbere nuko hari ibigo by'amashuri bahaga laptop ugasanga nyine nta connection zihari, ngira ngo icyo cyakwitabwaho byazadufasha. Icya kabiri ugasanga hamwe ntizikora, ahandi ugasanga zarapfuye bazizanye ngo kuzikoresha i Kigali. Nkumva rero hakwiye kuba amadecentralisation, imashini nikajya Nyamasheke ngo ive kurungije gukoreshwa hano i Kigali. Noneho iri koranabuhanga no mu mashuri tukarishyira mu byaha, nibyo kwa ngo mwarimu arakosora impapuro, mwarimu arareba amakayi muri note, tukareba uburyo twabyazwa tora, tukavuga ibijyanye n'utubari, tukavuga ibijyanye na siporo twafunguraho gatumye tutafungura, kuko itse ni uruhurirane rw'ibintu byinshi. Ari ukuvuga ngo iyo mfunguye gym hari icyo siyansi ivuga, iyo minisiteri y'ubuzima iratubwira iti ku buzima indwara yandura ku buryo ubu n'ubu, ariko n'uburyo imyitwarire yacu nka sosiyete y'abanyarwanda iteye. Ese umunyarwanda ugiye muri gym yihangana undi ntamuramutse? Ese umunyarwanda ugiye muri gym amubwira iki? Bigena ibyo none ni umuco wacu, kuko mezi urufata izo meja zisingira kuri siyansi y'ubuzima, zigashingira ku muco w'abanyarwanda, ibyo twumva bihangana n'ibyo tutakwihanganira bigashingira no ku myitwarire tumenyereye mu mujyi cyangwa se mu byaro. No twakora combination y'ibyo byombi tukavuga ngo iki cyafungurwa muri iki cyumweru cyangwa iki cyafungwa. Niyo mpamvu ubona buri gihe uko inama guverinoma itari dusora ku kariste k'ibyafunze, ibyafunguye, ndetse rimwe n'ibindi twongeye gufunga. Icyo rero ni ibintu rwose dukora ku buryo kandi inama guverinoma yo guterana hagati abamandi manama menshi cyane, ku buryo tuba twashatse ibisubizo nyabyo. N'ubu neje dufite inzu kuri cyukumi rigenda izamukana, ejo tuzongera duhure tugende tureba ngo mu byumweru bibiri twarekura iki. Mwabonye ko twabigenje ku bijyanye n'insengero, byatwaye umwe kugira tuvuge ngo umunyarwanda ugiye gusenga yagezeyo yitwara ati umuco w'abanyarwanda. Siyansi tubwira ko abantu bicaranye mu rusengero bikagenda uko no kubegeranya ahantu hose, aho twakwita mass gathering, bigenda uko. Ariko se umunyarwanda ugiye gusenga urigeze mu rusengero bimugendekera bite? Ese tumufungurira iki azihanganira ikindi? Nuko tubigenza ku buryo ni ibintu tugerageza gukurikirana hafi umunsi ku wundi. Niyo mpamvu rero nk'iza football za gym zitafunguwe, ariko nazo umunsi uzagera bitewe n'uko tuzaba twabonye ubuzima byifashe. Hanyuma Honorable Habineza yongera avuze ati ati kuki abajya hanze bagomba kwishyura test. Kwishyura test nuko kujya hanze ni icyemezo ubufasha. Abanyarwanda ubu tubapimira ubusa, najya mbabwiye kwira test ubundi irahenda. Nubwo mbona tuzikora tugafata abantu mu gihe tugafata abamotari tukabapima kugira ngo turebe uko icyorezo gihagaze. Ariko wenda minisitiri w'ubuzima arasubira mu mibare nanjye ndayizi, itesti imwe ishobora kugeza amadolari ijana na mirongo itanu. Ubaze ibyo itwara byose kugira ngo upime umuntu umwe, ishobora kugera amadolari ijana na mirongo itanu. Ariko mu rwego rwo kurwanya icyorezo, ubu ngubu teste tuzikorera ubusa ku munyarwanda, turagira ngo turebe icyorezo kigenda. Niyo mpamvu mukumva ngo twafashe abantu mu muhanda turabahagarika tugenda tubapima, twafashe wenda karitsiye ya Biryogo cyangwa Nyamirambo turayipima, twafashe Rusizi turabapima kugira ngo dukurikije icyorezo kigana.
ariko undi atesti yishyuje irahenda cyane. Ubu rero cyo turimo kuvuga turavuga ko abagiye mu mahanga ngira ngo ndi honorable bajije ni nka contribution naye bazishyura ntabwo azaba ari yose. Mu byukuri tuzaya tubaca amadolari 50 ku munyamahanga na 40 ku munyarwanda. Ni nka ka contribution gato ntabwo ubundi azaba yishyuye akavarenza icyo iyi test igura. Ariko turavuga ngo nufashe icyemezo cyo kubyuka yo kajya mu mahanga nuko nyine bitekereje ni nkuko nitikende igi yishyura. Ukishyura mu itikende harimo n'ibindi za insurance bo yishyuyemo urayishyura kuko afashe icyemezo cyo kugenda. Binyuranye no gupima umuntu mu rwego rwo kugwanya rwa epidemiology rwo gwanya icyorezo. Aho ruko ari decision tuzatubasaba ko ka contribution abagiye mu mahanga. Hanyuma aravuga ati honorable Mendez ngira ati abashaka ati abantu bashobora kwandurira muri kasho. Nibyo abantu bashobora kwandurira muri kasho kuko kaso nyine regana ubwo tuvuganye bya mass gathering bya nono hore hamwe abantu bahuriye hamwe. Niyo mpamvu ubu ministeri y'ubuzima na guverinoma rusange twafashe icyemezo cy'uko abantu binjiye muri kasho turabapima ndetse n'uyivuyemo aramutse yivuyemo agiye kujya muri gereza naho turamupima kuko n'abanyarwanda tugomba kwitaho tukabakurikirana nabo. Ni ikintu twitaho cyane ku buryo ni nk'abandi bose bahurira. Nk'uko bafata na transit center yindi abantu barimo turabapima kugira ngo turebe uko bahagaze uwinjiyemo yaba afite ikibazo akajya muri isolation yaba atagifite akajya mu bandi ariko nanone akaba na test zihoraho ziriregwiriye kugira ngo turebe ko aba bantu bahuriye ahantu hamwe bameze neza. Onabo heneza njye avuga tariki ibihano bishobora bihabwa abarenze kuri amabwiriza. Aya mabwiriza mu by'ukuri ni amabwiriza agomba kubahirizwa kuko aha iyo uyarenzeho ntabwo ari wowe mu gihe ushobora kuvuga ngo reka mbe nk'urugero rumwe iyo umuntu umubwiye ngo wenda utwaye imodoka wihuta umuntu wicaye imodoka wenyine akarenza speed limit akirukanka ashobora kuvuga ati ndirukanka ndapfa ngenyine kandi nawe ntitwemera ko apfa kone n'umunyarwanda tugikeneye. Ariko none no kuri ibyo kwambara agapfukamunwa byo kubeza amabwirizaho ntabwo ari wenyine urareka kubahiriza uhanduze n'abandi bose. Niyo mpamvu nyine twese ubantu tutwambaye nuko iyo mba ntakambaye nkaza nkanduza abantu 10 nuba ngo icyo gihe singewe nanduje abaturage bose. Kuba rero hagiye bihano ni ukugira ngo abantu bagire iyo discipline yo kumva ko reba ubuzima bwawe ariko n'ubw'abagenzi bawe bandi b'abanyarwanda bose dukeneye kubaho ari wowe dukeneye kubaho ubahukanaho neza n'abandi banyarwanda. Wenda icyo abantu baganira ni uburemere ubukana bw'icyo gihano icyo cyo tugenda tura dukurikije aho ibintu byabereye na intention umuntu yari afite mu kugikora ariko kuba ibihano byabaho byo twumva ari bisanzwe. Hanyuma honorable Minani yabaje atese hari ubushakashatsi bukorwa ati mwatubwiye ko hari ingamba nyinshi atari ko hari ingamba y'ubushakashatsi mwavuze atese mu Rwanda tuzarindira ibyandi bakoze twakira umuti gusa ati kandi nabonye amafaranga muri budget ari umwaka usiye n'umwaka ahari. Nibyo ntabwo abashakashatsi bacu bicaye naho minisitiri w'ubuzima arabenda araza kubabwira details birimo gukorwa ariko ntabwo abashakashatsi bacu basanzwe bakora ubushakashatsi mu bw'ubuzima n'undi bicaye. Dufite abantu bize siyanse za farumasi bize gukora imiti dufite n'abaganga dufite n'abantu mu zindi domaine bafasha ku buryo ntabwo bicaye ariko nta wundi bubabwire ngo mu Rwanda ruzavumbura umuti. Icyo nabwira nuko abanyarwanda bakomeza gukora research zabo kuva na mbere yuko na ya covid iza barakomeza rero ubungubu ntabwo bicaye ariko ntabwo ndabwira ngo bageza kuko nyine n'abandi muziko ibyo ni bitavuga bitamenya aho bigeze biterwa nuko resulta bagenda abona zibisobanura. Hanyuma honorable Minani ongera avuga ati ariko ibihugu duturanye ati ese ntibizakomeza ntibizakora mu nkokora ibyo twagezeho. Ahangaha navuga ko twe turakora nk'igihugu ibyo dushobora hano imbere wacu ariko tunifuza ko n'ibihugu duturanye nabyo byakomeza kurwanya icyorezo iwabo. Aha rero navuga ko ntacyo dutegeka ibihugu duturanye ariko icyo nababwira tuganira nabo kenshi tujya inama tukungurana ibitekerezo za consultations ziraba nyinshi cyane hagati ya minisitiri na bagenzi bo muri bihugu duturanye ariko again igihugu nyine kirigenga ntabwo twe nk'abanyarwanda dukora bitureba twageza ku
kugabanya ibyatuma twandura niho twabwiraga ibyo kwimura ibigo abacuruzi bazana intwaro kandi babanza gupakiriraho aho bakururira tukabijyana Kagitumba tukabijyana Rusumo tukabijyana Cyanika ibyo byose ni urwego rwo gukorana myiza n'abo duturanye kugira ngo twinde kuzana icyorezo kitwinjirane cyongera uburwayi ariko ntabwo nabwira ngo umuntu duturanye tuzamutegeka ibyo akora ariko nabwira ko mu West African Community hari amanama horaho abaminisitiri b'ubuzima baravugana kenshi abaminisitiri b'ubanyi n'amahanga baravugana abaminisitiri b'ubucuruzi baravugana abaminisitiri ba transport baravugana ariko again igihugu kirigenga nyine ntabwo twa dictating ibindi gucyo uburyo bishyira mu bikorwa ingamba hanyuma honorable zabiriza aza kuvuga ati kwashimira recovery fund yagi recovery plan kuko nkuko nabisobanuye recovery plan dufite ni plan ni cyane muri yo ifite component imwe ikaba recovery fund ariyo amafaranga ari cyakigega nyine gifasha business zahungabanye hakabamo noneho n'izindi programs zireba urwego nk'inganda ibyo dushobora gukora va mu nganda zacu nayo na COVID-19 ariko bazagenda bayihererekanya ikindi kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi gutaha abanyarwanda bazatangira kugenda kugira ngo bagende hashyizweho n'igiciro cyo kuzajya bapimwa hanyuma bazaba bagiye guhaha ibicuruzwa ariko hariho abashobora kuzagaruka baranduye COVID abantu bagendera mu ndege usanga amikoro yabo abatameze kimwe n'abandi banyarwanda nagira ngo mbaze abantu bazandurira hanze bazagaruka bavurirwa ubuntu leta izabahe byo kurya ibahe aho kuryama ibahe imiti ibahe umwanya wo kubitaho badusobanurire neza contribution y'abo bantu bazaba baragiye kwandurira hanze niyihe ikindi iyo uvuganye n'abantu bacuruza barakubwira bati rwose nyakubaho mwazadusabiye ko dushaka gusana ibyangijwe twarahombye cyane saa tatu ya nimugoroba bakazatwongeraho byibura isaha imwe tukazajya tugera mu ngo zacu saa yine babasaba gutaha kuva nimugoroba kuburyo saa tatu buri muntu agomba kuba ari mu rugo rwe isaha imwe nagira ngo mbaze yongeweho ibintu byakwangirika uko byaba bingana icya nyuma ibihugu biriho birarushanwa mu bikorwa bigamije gushaka umuti n'urukingo rwa COVID u Rwanda ruhagaze hehe dutegereje ibyo abandi bazatuzanira cyangwa natwe turi ku rugamba rwo gushakisha urukingo n'umuti byatuma iki cyorezo cya COVID kidakomeza kutuzahaza cyane ndabashimiye murakoze akoze jambo ni rya depite ndangiza ndabashimiye nyakubahwa speaker ku mijambo nagira ngo nange nshimire nyakubahwa prime minister ku ngamba tugaragarije leta yacu yafashe ingamba dushima zafashije guhagarika ikwirakwiza y'iki cyorezo cya COVID-19 ariko nagira ngo nsabe nyakubahwa minisitiri w'intebe aze kudufasha kudusobanurira cyane cyane ku bijyanye n'urwego rw'uburezi yatugaragarije ibirimo gukorwa ariko ku kijyanye n'abarimu bamaze amezi hafi atandatu bizagera mu kwa cyenda bamaze amezi agera kuri atandatu cyane cyane abarimu bo mu bigo bya leta ndetse n'ibifatanya na leta kubwa amasezerano cyangwa bose batari ku ishuri nkibaza ku bijyanye no kubongera ubumenyi bihagaze bite tuzi ko byagaragaye ko iriya mfashanyigisho ishingiye ku bumenyi iyo bita competence based curriculum abarimu bacu babifiteho ubumenyi buke ese
muri imyiteguro bishobotse ko muri nzeri abanyeshuri batangira se bihagaze bite kongera ubumenyi abarimu bacu ikindi ni kijyanye n'imibereho ya mwarimu hari abarimu benshi mu byukuri tuvuge nk'amashuri yigenga batanagihembwa ese ibijyanye no kongera imibereho ya mwarimu bihagaze bite ikindi nyakubahwa speaker nagira ngo ni nk'igitekerezo iyo urebye nyakubahwa ministre w'intebe yatugaragarije ko muri gihe cya covid muri ya periode cyane covid yari ifite ubukana ko mu bihugu duturanye mu bihugu biri muri East African Community ubucuruzi bwagabanutse ku kigero cya 200% ni ikintu ubona ko giteye impungenge ndetse twanahombye miliyoni zigera kuri 57 z'amadolari hari gahunda nziza mu ngamba twafashe nk'igihugu zo gupima abantu bajya mu bihugu byo hanze 50,000 ku banyarwanda n'ijana n'amadolari 100 ku banyamahanga hano nibazaga se nta kuntu cyane cyane abenegihugu ba bino bihugu bya East African Community bakoroherezwa aya mafaranga ntibakibwe nk'umunyamahanga ahubwo bakaba bakibwa amafaranga nk'umwenegihugu cyane mu buryo bwo kuzahura ubukungu bwacyo nzi yuko tugira ubucuruzi cyane muri bino bihugu duturanye cyane cyane biri muri East African Community icyanyuma nyakubahwa speaker ni kijyanye na byo tugaragarije imyiteguro ihari mu buvuzi tunashima ko hari treatment centers 17 hakabaho ibitanda birenga 1,000 umuntu yakwibaza ni ikibazo cy'amatsiko nyaho ko waspika ku bijyanye na ventilators biriya byuma byongera umwuka nubwo abarwayi benshi batagaragaza ko barembye ariko se iyo kai igaragaye ese twiteguye gute muri urwo rwego rw'ubuvuzi ndabashimye ko waspika nakoze ijambo ni rya Dr. Ntezimana murakoze nyako waspika nange ndashimira Prime Minister ku bisobanuro amaze kuduha hari ibibazo mfite hano nshaka kumubaza iyo urebye neza uko ubukana iyi ndwara yari ifite bwari bumeze ukareba n'imbaraga zakoreshejwe mu Rwanda ubona ari nyinshi cyane mu by'ukuri ugereranije n'ibindi bihugu ndetse na results cyangwa imibare igaragaza ko bamaze kwitaba imana bigaragara ko ari bake ugereranije n'ahandi bigaragara ko hari imbaraga zakoreshejwe mu kuyirinda cyangwa mu kuyivura ariko nagira ngo mubaze atubwire niba ibyemezo bitarafashwe bitinze byo gufunga ikibuga cy'indege ugereranije n'ibindi bihugu byo mu karere ubona yuko mu by'ukuri hano bishobora kuba harabayeho gutinda noneho ikinkana gihuza n'ikindi cyemezo gishobora gushyirwa mu bikorwa ku itariki ya mbere y'ukwa munani ikibuga cy'indege kikongera kigafungurwa kandi iyo urebye iki cyorezo ntabwo kiva imbere mu gihugu n'ikiva hanze nkibaza niba hataba habayeho kwihuta mu gihe tutarabona umuti n'urukingo bivura nubwo habaho ubwirinzi bungana bute mu ndege risike ziba ziri high cyane ugereranije